reka kureba umukobwa uririmba neza hano ngo ituva ngo uriya yaba umugore, uriya yaba umuririmbyi ntiyaba umugore. Ni ibintu bibiri bitandukanye. Ureba umuvugabutumwa mwiza w'umusore wikarakasa ariko udafite karakita y'abagabo, udafite ikintu na kimwe cy'umugabo mwiza kuko azi amaverise. Ariko ibi ngibi bitandukanye no mu rugo. Impano z'Imana zitandukanye n'agakiza. Ukabona umusore mwiza ufite Bibiliya na kositime y'amafuti, ari byo byonyine, nta gitekerezo, umuryango ntacyo umubwiye, ni inzererezi. Iyo mpano yamuhinduye inzererezi. Uzashaka umugore ku nzozi, ushaka akazi ku nzozi, ube muri Kigali ku nzozi, wimuke ku nzozi, uzaruha kandi ubihirwe kandi ugire umunkanyari mu gakiza. Hari abantu babihiwe, bashaririwe, bashatse abagore batari bo, amurusha nk'imyaka nka 20 ngo kuko yari yabirose. Ngurumva ngo nari nabwiye Imana ngo nazayambaye ikanzu y'umutuku. Koko ikanzu y'umutuku yonyine ukayishingiraho, uzi guhinduka